Nanone ni Kabas TV show ikugezaho amakuru atandukanye kuri uyu munsi tukaba twazindukiye hangaha akagari kandi atemwa abaturage bakaba bijujuta babuze fo na ruguru kubwo kubura umuntu wabakingurira ibiro by'akagari birakinze abaje gushaka za mituweli ndetse n'izindi serivisi zitandukanye bakaba babuze ukuntu babigenza bageze mu matara mu gitondo babuze ubakingurira ngo bafate amatara babukira none twabuze udufasha udushyira abana ku gihe tubatangiriye mituweli nibonera mu byuma mudufashije mwatubwiye umuyobozi yaba ari igiti kwa kagari agahamagara sosiyale kubera ko ari we yasize ku kazi akaza akadufasha leta twongerera dushakira undi mukozi cyangwa se abandi bakoza kuko haba hari ntabwo bahagije nk'uko ubibona ibiro by'akagari kandi atemwa bikaba bifunze kuva mu gitondo kuri uyu munsi tariki 17 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'2023 kuva mu gitondo abaturage nk'uko babona ni benshi bicaye barambiwe hari abaturutse kure batasubira batabonye serivisi inama y'uyu munsi ko kagari katari gukingwa nibyo ariko kubaza byamenyekanye mu midugudu yose abaturage bo muri aka kagari kandi atemwa bakaba basaba ko ubuyobozi bwo hejuru bwabafasha bakabongerera abakozi kuko umukozi bafite ari umwe sosiyale wenyine gitifa ari mu kiruhuko serivisi zabo batajya bazibona nk'uko bazikeneye ni Kabas TV show ikugezaho amakuru ukora subscribe wabuze umuntu kwakira watubwira amazina yawe witwa nyirarukundo makurata bakaba wabuze ukwakira ku kagari kandi atemwa mukesha nomaye nonangamtemaye indangamuntu asoma nibi cyane twumve ukaba ariwo urinda aka kagari ukaba wabashije kumenya ku makuru impamvu ki baba batafunguye ibiro bahamagaye sosiyale yababwira ko ari mu muganda ataraboneka sosiyali ni ukora akagari kose cyangwa hari n'abandi serivisi ziba zigomba gukorerwa abaturage mu gihe bazikeneye gitifu ari muri konji nta n'uwagateganya uhari bisobanuye ko bitafunzwe uyu munsi hamaze iminsi bifunzwe ntabwo bifunze bimaze iminsi bikora ahubwo sosiyali muri mu muganda sosiyali mu muganda niyo mpamvu yafunze ibiro abaturage bakaba babuze uwabaha serivisi urakoze abaturage mu by'ukuri bicaye barategereza bari bumiwe kubwo bagezeho bamwe bagatangira kwitegura bagenda buhoro buhoro ni Kabas TV show ikugezaho amakuru atandukanye kora subscribe ndetse na share kuri Kabas TV show yawe ujye ushobora gusobanukirwa amakuru atandukanye nta muntu wakwakiriye ahubwo turatoretwe mu bibazo byo gushaka imirasire y'amatara ariko ababikemura nabo babuze ubakingura mu kagari kandi atemwa niho twari turi Kabas TV show kora subscribe.